Yes, urakoze Sabe nitwa Jire nkuko bivuze izina banziho cyane kuma Instagram social media akaba ari BM Jizo akaba ari ndyo ari naryo zina nkoresha muri production nk'abandi mu diaspora n'abandi bose ndo mu diaspora. Jire wenda mbere yo kujya muri production waciye no muri football wabibwira abantu gatoya tugakomeza n'ibibazo. Nakuriye muri football niyo numvaga ari bwo buzima bwanjye ubundi. Nakinye ama selection menshi yangaha bategura academy y'Amavubi nakoze selection mbara baramfata nyuma hazamo kuzamo ikibazo abakina football cyane barabizi iyo udafite umuntu ugupushinga hazamo ikibazo byanze bikunza gusigara nzamujya mu academy kaperi naho dukora selection Kicukiro badukora amaruka n'ibyo byose bakikunkurira rukare nibwo nahise njya mu Bubiligi. Hanyuma ugeze mu Bubiligi byagenze gute? Wahise joining ibi bya production utangira kwiga cyangwa hari ahandi wabanje guca? Oya, ngeze mu Bubiligi nakomeje football kuko numvaga ahubwo aribwo ngiye kubona ubushobozi bwo gukina nk'umuntu. Ngiye gukina nk'umuntu nk'uko nabishakaga, numvaga ngiye kuba Messi w'Abanyarwanda. Ndagerageza ndakina ariko naje kugira ikibazo ababyeyi banjye ntabwo bakundaga umupira tu. Kandi burya icyo umubyeyi adakunda kugira ngo ucyacivinge nibura biragorana. Donc narakinye football yabaye nk'intunga ho gake, nakinye muri division ya kabiri kandi division ya kabiri hari azabazi ari ikipe zihagazeho cyane. Nakinye muri ikipe ya Always Aventem nyinamo umwaka, navuye hano mfite imyaka 16 rero mfite 17 kubera speed nari nyine narundi umuntu wiruka cyane. Naga niruka nyina kuri seti n'imbere abazungu bakajya tukajya duhura mva yuto bahita bankira mu ikipe ya mbere. We ntabwo ari ibintu biba byoroshye kuba uba uri umwana wo munsi imyaka 18 ngo ujye mu ikipe ya mbere n'abamba pe murabona imbaraga baba bafite, niyo mpamvu bajya hariya kugira ngo babashe kumenyekana. No, bahise bangira imbere tu ariko kubera nanze nagize ikintu cyo kubaha ababyeyi urumva donc byanyubwije kuva muri football ngashaka ikindi kintu nakora tu kugira ngo nibura ntazabarakaza cyane. Uvuye muri football umaze kuyivamo wahise ujya mu biki mbere yuko wenda ujya muri production? Ubundi njyewe nabanze kera nkiri umwana ndi umuntu ukunda ibintu bya elektronike kuba nafata nka mashini ngashaka gukora nk'akantu kuba nafata radio numva ifite ikibazo nkaba nayifungura nkagerageza gushakamo ikibazo cyayo. Donc narasohotse nyiva muri football nari nabaye obligé yo gushaka ikintu cyaguma kumpa ambiance nari mfite muri football. Umva nishimye nta kintu natakaje, umva byabaye ngombwa yuko ntangira gukora utuntu twa video. Ndabyibuka video yanjye ya mbere nakoreye kuri Galaxy Note, niyo video ya mbere nashyize kuri Nuza. Oya ni yanjye bana na postinga gara nashyiraga kamera hariya nkashyira kuri trepied telefone ubone nkajyara nkakora ibyo nshaka, namara gukora ibyo nshaka ubone nkahita ngenda nka editing nkareba ukuntu babikora. Ubwo ngubwo biza kugenda gutyo nza kureba aho gata ariko why not nashobora gukora nka biriya bintu abantu bari abantu bakora tu. Ndavuga ati kamigenze gutya mfata telefone grafreri wanjye nawe ni umuntu uraho kundi ibintu by'umuziki tu ya registre indirimbo ahangaha ndabyibuka umuproducer yari kwa Nekica ariko umuproducer ntabwo mwibuka neza araye registre avuga ati sasa njyewe ndashaka video ariko video nshaka ndashaka video imeze nk'iz'Abanyamerika. Arambwira ati ambwira gutyo nanjye mpita ngenda nshaka utuditaye kuri YouTube n'ibyo byose nyirirwaho buri munsi YouTube dusohoka tubikora bipfa kabisa ni gutyo nisanze mu bintu bya video production. Ngira ngo uba muri Belgique hari ibindi bihugu ukoreramo bitari Ububiligi, hari abandi bahanzi ukorera batari Abanyarwanda bimeze gute? Mu Bubiligi ni nkorera nkorana n'abahanzi benshi cyane, nkorana n'abahanzi benshi bo mu bihugu bitandukanye cyane cyane ko njyewe style nkora style yo muri Easter yo muri Afurika yo hejuru Nigeria, Ghana, Cameroon cyane. Urumva akenshi bafite abahanzi babone Nigeria ujya kuri Instagram yanjye uzashangaho yo aba Cameroon. Julie Irankunda
ni kundi twa kuri nuza ku Instagram uzasangaho ni ibihangano by'abahanzi babo bo muri Nigeria za Cameroon mu Abarundi akenshi abanyarwanda dukunda gukorana ni bake cyane ariko abanyarwanda nibo bampesheje kumenya kugira ngo menyekane mu gihugu muri ibyo bihugu by'abandi kuko nibo bantu nibura bagombaga ko duhura kumvikana kugira ngo mbashe gukorana nabo ibyo nkoze nimba ari byiza n'abandi bo hanze babibone donc on inkorana n'abafaransa bazagira araho bitaba kemasi atania abanzi bo mu Faransa takorana cyane kuko ari n'igihugu twegeranye tujye mu bahanzi bo mu Rwanda bakoreye hari indirimbo nyinshi z'amahiti wakoze za video zanakunzwe ubwanjye ya mbere nakumenye yo nkana gukunda niyo wakoreye The Ben afatanyije na Ben Kayiranga ndakeka ari wowe oniriyo ndakeka ari uri kuvuga ko nta nindi ya oniriyo ninjye wayikoze Ben Kayiranga na The Ben ninjye wayikoze nakoze n'indirimbo ya Marina Meruka muri 2017 ari kumwe na Papito nakoze indirimbo ya Babu indirimbo ze nyinshi uhereye ko yaherukeje ubundi n'izindi yagiye akora bwa mbere kugira ngo abishyiremo imbaraga izindi zose ninjye wagiye zikora abandi banzi nakoreye harimo abo nyine ba Selemani babigiriye haruguru ndi muhanzi nakoreye na Asina nakoreye indirimbo Asina namukoreye video ebyiri n'inzuri gutegura ubu ngubu mu ndirimbo Julie amaze gukora hari za zindi ubwo uvuga ko idrapo Julie afite mu biganza arizo zari guhesheje ni nk'iziye cyane nkuko wabivuze kabisa onuri yankoriye umuti kabisa kuko niyo nyirebye niyo tuvuge uko bigenda bihinduka tekinoloji iraza kamera ibiki dynamic uburyo bw'umufilimi n'amavuga ya kamera calibrating n'ibiki byose bigahinduka but still iyo nyirebye kabisa nibonamo niyo ndayireba nkivuga uko twayikoze ibiki byose aho nandi icyo nari cyo uburyo The Ben yangizemo icyizere n'ibiki byose avuga kabisa indirimbo icyo yangize cyo kabisa ndayizi kabisa yandirimbo ndayubasa ndayuba The Ben ni umuhanzi ukomeye mu Rwanda afite ibigwi afite uburyo yiyubatse afite uburyo akunzwe ni gute yizeye Julie umuproducer ukiri muto utaragira ibikorwa bifatika akaguha indirimbo nk'iriya yanakoranyamo n'umuhanzi ukomeye mu mateka y'u Rwanda sasa The Ben ni umuntu ukunda abantu b'abajene kandi ni umuntu wumva umuntu akagerageza kumuha amahirwe end time donc twarahuye ntabwo twahuye njyewe ndi umuntu ushaka ndashakisha ahantu hose mba nkubonye ahantu nkumva hari ikintu nshobora kubona ndakwataka tu DM nkajya Instagram nkakwandikira nimero ye nkayishaka nkakwandikira nkagutesha umutwe byanze bikunze iyo mbonye unaniye ndakureka iyo singiye kubihakana tu hari n'abahanzi wenda abanyarwanda bafite bagahita babyibuka bagati ngo ajya twandikira of course ndakwandikira bro ndakwandikira kuko ndakwandikisha amafaranga yavuye cyangwa naza kurira abantu naramwinjiriye namusanze mu gikari neza ku Instagram nambwiye ati sasa bro ugiye kuza mu gihugu cyacu urumva kandi mu gihugu cyacu ukeneye abantu bagufatira utu video aho wagiye mu ma interview concert bakazifata urabyumva uti njye nawe turi kumwe ahangaha nkajya nkukurikira konsere nkayifata tukaba twanashyira live show yawe kuri YouTube aravuga ati ako kantu ni sawa ariko nzakubwira ni gutyo yivugiye ahita cyoho tu cyagahita gusekera akagutera twa smile urumva ahita ambwira ati sasa iyi niyo nimero yanjye unyandikire turabivuganaho neza turabivugana anyaka indirimbo nkora numva avuga ati ukora ibintu byiza yakoreye yambwira ati ukora ibintu byiza ariko ukeneye izindi mbaraga tu atekanze tuzabivugana araza turabivugana nibike ahita ambwira ati afite proje ya nawe na Ben Kayiranga kubera ko proje yari byabaye ngombwa ariko ari buze unsanga ambwira ukuntu bimeze njye nayikoze nkwikorera tu kuko amahirwe nkayo yabonye nawe mane bro na strago zaje murabona abantu bataba mu bihugu bimwe kandi umwe afite igihe kiri limite mu gihugu aba ari intambara tu tujya za France turashutinga imvura irabizana n'ibiki ma tugaruka mu Bubiligi turayirangiza bro man hari igihe umuntu akora ikintu niyo kigezeho ariko avuga ati kame umuntu anyuze ahantu tu muri shooting y'iriya ndirimbo ya Ben na The Ben na Ben Kayiranga na The Ben ni iki wibuka cyane muri shooting muyikora ni uretse kuba imvura yaraguye
nakaye kantu kwibuka iteka ikintu nibuka ni ikintu cyayibayeho tu video irangije imaje kurangira hajemo ikibazo cy'umu producer wari wakoze audio producer wakoze audio detach ndirimbo byabaye ngombwa yuko twa period twa turi mu 2015 twa dufite diaspora yo muri America iri guhitinga cyane Medi Emi bari kiriki bameze nabi nguo The Ben urumva bafite groupe bita Press One uvuga ngo indirimbo yakorerwaga muri diaspora none ikoranywe nabo ba byabaga ari obligé kandi nabo bibona ko ari ikintu cyiza kinyura kuri Press One kugira ngo abanyarwanda bayibone bose donc idée iza gucyo indirimbo tushyira kuri Press One audio video itarasohoka tukimara kuyisohoka urumva hari ukuntu bandika munsi ngo noza copyright by bandikamo ba Press One no abanyarwanda ari ukuntu tuba tuye ibintu tutabimenyera neza cyane cyane iyo tubonye ijambo ahandi tu kuntu twifata ukundi kuntu ukagira ngo biri kugukasa kandi ari uburyo wenda bwo guproteje ikintu tu none kandi ni ibintu bisanzwe urumva umupeti noneho abaravuze ngo indirimbo bayihaye undi muntu basake kwitirira rikiriki tu intambara ziravuka ngo indirimbo gutya na gutya bahita rikiriki imana mu by'ukuri indirimbo hari harimo jingwe ya Didier tu harimo Didier touch ntibabikati nk'indirimbo igihe gutyo tu intambara zabayeho rero man no nge ubwo ntago nari mbimenyereye nubwo bwa mbere nagiye muri show business atu nubwo nari ntangiye kubona abantu bari gukomanta bansanga bakambwira ati imana ibintu wakoze ni byiza ukurute ibiri wabigezeho ute donc iyo ngiye mpita mbyibuka uburyo nisanze mu kintu nari menyere kandi kije vuba vuba ndabyumva Julien abantu baba mu Rwanda nange ndimo ahanini tuzi uko umuntu agiye Burayi agomba kuba afite ikintu gifatika agiye gukora wageze ukina football uza kujya muri production ugeze ubu ngo ni production ukora gusa cyangwa ufite ibindi bintu nka business cyangwa kandi kazi ukora ku ruhande ufatanya na production sasa njye muri production gusa muri production gusa dore nk'ubu ngubu naje hangaha mfite indi project ngomba kujya gushutinga Dubai ndava Dubai mita nsubira mu France donc nibyo niberamo yeni byabaye aribyo niberamo nayo mfite akazi kandi nkora ku ruhande urumva ariko kubera yuko mba ngomba kuba update urumva ngomba ku editing ibintu ngomba kubyicara iruhande nabivangaga akazi nkajya ku kazi ndwa na ndushye numva ntazo byo ndimo bigeza onze cya kamwe tu na byaranye se kamwe ubu mu Rwanda noneho ni waje gutembera waje gusura famiye bimeze gute man na manuwe na demen demen niyo yamanuye twabihereye kera ndavuga ati man ureba badrama turi inshuti kuva na mukorera projet yawe ya Marina twese turi inshuti cyane kora ko namufashe no bintu byinshi nibwo ibyare bitangira deboye tutatuba inshuti ejo bundi ndabyibuka agatekereza kandi umutima ndavuga ati mana usigaye ufite abahanzi benshi why not ushobora kumbukinga nkazaho ngaho tugakora akazi tubabitekerezaho igihe kiraza turavuga ati reka tubirangize ubu nicyo cyanzanye na Manuel na The Men n'aya ma projet urimo urakora n'aya The Men in general cyangwa n'aya runaka na runaka projet za Manuel cyane nk'uko ubyumva ni za The Men donc bishatse kuba ko ngomba kubanza The Men ibindi bikaza nyuma ubu ngubu turi kuvugana mu kanya ngiye gushutinga Marina na Austin indirimbo yabo It Is Love na Nimitz maze hanze kuwa gatandatu mpite nshutinga Aime Bristol na Kwinsha nyuma yaho mpite nshutinga Tonzi urumva yuko kuri njye izi eshatu ziba zihagije na stress n'ibiki byose imana eshatu ziba zihagije kabisa ntabwo nshobora kurenza eshatu ziba zihagije hari n'abagiye bambwira ngo duhure dukore gutya na gutya urumva ariko kubera imana hari n'abavuga ko mpenda tu noneho bazana ngo gabanya gatonya imana urabizi ko mu Rwanda twakubiswe yewe ukubitwa birumvikana tu twarumvikana ariko hari ahantu nanjye mbona najya munsi ano mambona najya munsi iyo tunaniranwe nyine turatunaniranwe nta kundi intego ikomeye cyangwa se imirongo migari ufite mu gihe kiri imbere kugira ngo brand yawe yaguke igere kure ni iyi sasa mfite technique yo kutaba close cyane mu Rwanda nk'abajyaza kuba international niyo mpamvu video nshobora gukora uno munsi uzasanga itandukanye n'iyo nakoze uwo munsi uno video nkoze uno munsi izatandukanye n'iyo nzakoresha
cyobora kugenda nkavuga wende numusa avuga ati bimeze gucya na gucya nagera hari ya mu bindi bihunga avuga ati ah mana harabura makakantu abona kakantu kandi ubona kare byo birukubita mane urabizi n'abanyanigeria baratwempoza tu aba ari mu muziki aba ari byose baratwempoza urumva donko bigenda bitandukana buri gihe ariko vision yange ni kuba international international nkorana n'ibigo byinshi bitandukanye nkareka kuba hano gucya mu Rwanda ngo ngumye nifunge ni mpamvu ubona mba ndi kugenda mu bigo hirya no hino hirya no kugirango nigenda ngende nkura communication mbwidinga nuza community zaba nkorana na YouTube Julia tugushimire kandi twizere yuko n'ikindi gihe tuzagukenera tukakubona tukaba twakomeza kugirana ibiganiro ku mishinga yawe n'abahanzi bawe Santa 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 Sabe Sabe Isimbi utaraducika Isimbi TV mubona gute imikorere yacu hari iburayi ubu Mane Isimbi Isimbi ukuntu yaje rero biratunguranye nta n'umuntu wari ubizi abona hari ibintu bijya biza kuri social media n'ibintu tumenyere ukaba tubona ikinyamakuru kiraje nta suzano cyuvuye tukubisongaho gikubisa ibintu ntuzi ukuntu bimeze urumva ariko bimwe na bimwe usanga design bipfira muri design ya website asanga amatike rayikora nta ni ibintu bagiye bakora ku yandi masite wabisomye handi hantu donc Isimbi yazanye ikintu cyayo kandi noneho izana n'abantu twe tumenyeranye kuyakira ntago ari ibintu byigeze bitugora tu ariko dukorera umuti kabisa Julie turagushimiye urakoze cyane Sabe